Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'in bi sani yawmiddin. Ishimwe n'ikuzoni bya Allah subhanahu wa ta'ala. Turasabira amahoro imuhe n'imbabazi. Umukunzi wacu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'umuryango we n'abasahaba. Nabakurikiye iyo nzira tuzane n'abazayikurikira bageza ku munsi w'imperuka na twe Allah subhanahu wa ta'ala dushyire muri bo. Abarimwe nshuti, dukomeje isomo ryacu rijyanye n'amateka y'intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ubushize twaganiraga ku itotezwa, n'itoteza uko byakomeje bikorerwa bamwe mu basahaba ndetse rikorerwa na Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Tuvuga ko abenshi bararikorerwaga uretse bake cyane barimo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Mu bakoraga iryo toteza bivugwa ko na Umar bin al-Khattab yari abarimo. Iyo yahuraga na bamwe mu bantu bemeye Rasulu sallallahu alayhi wa sallam bakayoboka idini ya Isilamu, Umar bin al-Khattab nawe yagendaga abatoteza, arabakubita, arabatuka, arabo amerera nabi mu bundi buryo. Igihe kimwe rero kiza kugera ajya arimo kugenda gushaka Rasulu sallallahu alayhi wa sallam na bamwe mu basahaba ngo agire ikibi abakorera, ahura n'umuntu aramubwira ati ariko se hariya ugiye he? Ati ngiye gushaka bariya bantu bihaye gukurikira Muhammad maze mbereke aho mbere akaga. Uwo muntu aramubwira ati ese urajya gushaka abandi? Ni wanyu mu rugo? Ubwo buse aramubwira arahageze ati iwacu hehe? Ku ibyo ngibyo bitahatinyuka bitanashoboka. Aramubwira ati nyamara mushiki wawe n'umugabo we ari we muramu wawe bamaze kuba abayisilamu. Ati abo nibo ndi buhereho ahubwo mbere yuko nkomereza ku bandi. Amateka tubwira yuko Umaru rero yagiye kwa muramu we bamwumvise imirindi ye gusa batubone Umaru nta wundi aje, rero agomba kuba yamenye ko twamaze kuba abayisilamu. Nuko rero baramwihisha, bagerageza kumwihisha ariko arinjira ku mbaraga n'urugi arusunitse ku mbaraga agera mu nzu. Muramu we yihisha kureho gatoya, mushiki we niba ari hafi arahaguruka nawe afite umugeni ariko ari kubundura dushakaho iki wowe? Nuko Umaru rero amukubita urushyi ati zana n'icyo kintu ufite mu ntoki. Bari bafite rero urubaho rwanditseho amwe mu magambo ya Qur'ani bari barimo kuyasubiramo barimo kuyiga. Nuko mushiki aramubwira ati ashwi nta n'ubwo wemerewe no kubikora, ahubwo ntiwemerewe gukora ku magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala utari waba umuyisilamu. Uko Umar aramushiguza ku ngufu amaze kumukubita, umukobwa mushiki wajya hariya arimo kurira. Umar afashe aya magambo arayasoma. Ayo magambo ni a'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha as-samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Ati taha ntabwo twakumanuriye Qur'ani kugira ngo uvunike, ariko twayimanuye
kugira ngo ibirwibutso kutinya Allah subhanahu wa ta'ala yamanuwe kuwayemye ibirere n'isi arrahmanu akaba uranyiri impuhwe waganje ku ntebe y'ubwami. Ayo magambo yonyine wenda aranakomeza, aya niyo ni isura yose y'Itoteza, ariko ayo kugeza aho ngaho ni Umar bin al-Khattab yagarukiye amagambo amujya mu mutwe ajya mu bwenge ajya mu mutima, amagambo aramunyura yumva ko aya magambo atari ay'umuntu atari ibikurano bya Muhammad, ahubwo ari amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuko rero ubwo ahindukira mushiki we wari ukirira, ariko mushiki we ubwo nawe abonye ko kubukana umugabo yazanye bugabanyutse, ubwo Umar amusabye n'imbabazi kuko mushiki we yari yababaye yakomeretse yanababaye cyane, ndetse aranamubwira ati wowe umuntu w'umugabo ukubita umugore nta n'isoni ufite, cyane cyane mushiki wagombaga no kurinda. Umar agahinda karamwica ati umukobwa mukubitiye ubusa, ubwo muramuhe nawe avaho yari yihishe munsi y'igitanda araza arigaragaza bati bikugendekeye gute, atoya aya magambo si ay'umuntu, aya magambo agomba kuba ari amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ari hehe? Kuko bari bamaze kumwizera babona yuko atagifite umutima mubi wo kuba hari icyo yakorera Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kidashimishije, bamubwiye yuko ariko arqam bin al-arqam. Ahandi twigeze kuvuga mu rugo rw'umwana wari ukiri muto ufite imyaka 16 ariko icyo girumva ko ari maze kurenga, kuko niho bajyaga kwigira no kumva amagambo yahishuwe n'inyigisho za Rasulu sallallahu alayhi wa sallam zijyanye n'ubuzima bwa hano ku isi ndetse n'ubw'imperuka. Umar ajyayo rero, agezeyo bari barimo nyine Rasulu sallallahu alayhi wa sallam na bandi bamwemera batari bake, akomanze kuko akomangisha imbaraga umuntu atese none bamenye bateraza umuntu umwe ararunguruka gutya abona ni Umar yahindukiye ati ni Umar turashize noneho, kuko bari bamuzi yuko afite umutima ukomeye asaga n'umuntu w'umunyamahane kandi ufite imbaraga n'abantu ba Maka batinyaga mu kuri. Nuko rero Hamza ibn Abdul Muttalib se wa Rasul sallallahu alayhi wa sallam ubwo nawe yari ari muri abo ngabo yaramaze iminsi mike cyane nawe yinjiye mu Buyisilamu, ariko muribuka ko ejo twari twaganiriye tuvuga ko yaramaze nawe iminsi mike yamaze guhana Abu Jahal wari watutse Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ubwo rero abantu bose bakangaranye aho ngaho, Hamza aravuga ati mureke, niba azanywe n'amahane ntayandusha kandi turabonana, niba ari imbaraga akeka ntazandusha, njye nawe turabonana uyu munsi, niba ari amahane amuzanye kandi niba ari amahoro amuzanye ayo turayasangira. Hamza rero abwira abandi bose bari mwigira inyuma ahita afungura umuryango, ariko Rasul sallallahu alayhi wa sallam ubwo nabwo bamaze guca kuri Hamza, Umar arinjiye, Rasul sallallahu alayhi wa sallam ahita amufata mu shati ye arayikurura cyane aramubwira ati igihe nticyari cyagera we mwene Khattab koko kugira ngo uyoboke, igihe nticyari cyagera ngo wumve ukuri kukujyemo ukuyoboke, igihe nticyari cyagera ngo ukuri kukugaragarire n'ukuntu wewe uri umuntu ufite ubwenge. Umar ahita avuga ati ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, nemeje umutima wanjye mvuga ishimirwanye yuko nta yindi mana ikwiriye gusengwa no kugaragirwa mu kuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala, kandi nemeje
umutima wanjye mvuga ijimi rwanjye ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa ya Allah ubwo abari aho bose takbira zijya hejuru ati Allahu akbar Allah ni Imana niwe mana niwe Allah ni Imana Allah ni Imana nkuru nuko rero Imana ni nkuru bose rasul aramurekura abantu bose barishima na Hamza aramwenyura araseka aramubwira ati yuzuje ajya amahane rwese none nakwiteguye wari kumbona uyu munsi nuko UMAR arinjira amaze gutora shahadu areba icyicaro ba rasul barimo abandi bariga bihishe kubera yuko nyine abantu ba Maka bari babamereye nabi UMAR rero nuko ubwo azanye igitekerezo aravuga ati ese ubu ntabwo turi kukuri ibyo dukora ahangaha Allah subhanahu wa ta'ala siwe wabigutegetse niwe wabintegetse ese ntabwo turi kukuri turi kukuri ati wallahi tugomba gusohoka aha hantu ntabwo tugomba kujya twigira ahantu nk'angahije tugomba kujya ku mugaragaro tujya kuri Kaaba maze ubabara babare ufite umujinya ugaragaze nashaka no kurwana azasanga duhari maze tumwereke ko kuri kwacu kugomba kujya hanze rwose tutagomba gukomeza kwigira ahantu hafunganye hihishe gutyo kuko n'imibare yagendaga yiyongera mu kuri y'abinjira w'Uwisilamu ku buryo nzu ya Arkam yashoboraga kuba ntoya mu minsi itari myinshi nuko nguko rero UMAR ibn al-Khattab yinjiye mu Uwisilamu yari duwa ya rasul sallallahu alayhi wa sallam yasabaga muri ibyo bihe byose avuga ati abwira Allah subhanahu wa ta'ala ati nyagasani ndagusaba yuko waha ishema Uwisilamu ukawuha imbaraga ubinyujije muri ba UMAR babiri UMAR babiri rero umwe ni Abu Jahali undi ni UMAR ibn al-Khattab Allah subhanahu wa ta'ala ahisemo UMAR ibn al-Khattab abari we ugiye guhesha ishema Uwisilamu kandi bihita byigaragaza ako kanya ko bavuye aho ngaho mu bwihisho batangira kujya bafata bajya no gusari kuri Kaaba ubundi n'inyigisho bakazifatiraho babonye batihishe nk'uko bajyaga bihisha byatumye rero na bamwe mu batinyukaga abayisilamu ko bishakiye bamwe bagabanya umurava ntabwo washize burundu ariko nibura waragabanyutse kubera ko hari abatinyaga UMAR iyo yamenyaga ko kanaka yatoteje kanaka rugo yamusangaga akamunyuza mu inshya ebyiri zo kumuha isomo ry'uko ugomba kurekera abantu uburenganzira mu kwemera kwabo nk'uko nabo bakureke uburenganzira mu kwemera kwawe nubwo atari ko kwemera kwa nyako mu kurangiza isomo rero bavandimwe ndumva twareba icyo dukuyemo icya mbere uhereye hariya twatangiye kuganira ku itoteza ryakorerwaga rasul sallallahu alayhi wa sallam n'abamwemeye bakinjira mu Uwisilamu nuko dawa itagombaga kugenderaho gusa ngo igendere ku ndabo kuko n'ururabo rwiza kugira ngo rugereho uburyo ruba ruri ku giti kiriho amahwa niko tubona amaroza na dawa rero ni inyigisho nziza ni inyigisho iturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala ariko ntabwo zagombaga izo nyigisho zari gupfa kugenda gusa zidahuye n'abantu batari bashaka kuzumva maze bakabangamira uzigisha rero rasul sallallahu alayhi wa sallam ndetse n'abamuyobotse icya kabiri dukuramo nuko nk'uko twigeze kubibona mbere hagombaga kuba aba mbere nyine babanza kwemera Uwisilamu muri rwa rwego rw'ibanga kugira ngo nyine abandi bazazi babasanga abangaba nibakomera abangaba nibihangana abandi bazajya baboneraho maze baze bayoboke idini ya Isilamu kandi niko byagenze
irindi somo dukuramo nuko da'wa ibikeneye nyine namaboko harimo ubwenge burahari harimo amaboko ahangaya wenda umutungo Abubakar Siddiq Khadija radhiallahu anha nabandi bari bawufite barawukoresheje mu gufasha abaciwe mu miryango yabo kugira ngo baticwa n'inzara n'ibindi harimo n'amaboko ariko ahangaya nyirizina aho rimwe na rimwe niba ukubiswe urushyi gutama ry'iburyo udakomeza kwemera yuko ngo uhindure n'igibumoso umuntu ari kubite ari nabo nk'abo ngabo ba Umar ibn Khattab wa Hamza ibn Abdul Muttalib bari baraho ngaho kugira ngo barengere bamwe mu badafite imbaraga mu badafite imiryango ikomeye murakoze cyane rero bavandimwe dukomeze tusabe Allah subhanahu wa ta'ala twumve neza basomo dufate urugero rwiza kwa Rasul sallallahu alayhi wa sallam twisabire dusabire umma dusabire igihugu cyacu n'ubuyobozi bwacyo wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.